tukurate nshongore, tukuvuga imyato nyamamare rwema, imihigo wuje yaminutse imyaka, umuryango niwo mizero. Shalom. Urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye bita ku bashyitsi. Ni byiza ko urugo rugendwa, ariko ntihakagire umushyitsi uza mutabyumvikanyeho mu rugo. Hari igihe uturaho uwo mwashakanye abashyitsi, ibyo ni uguhohotera uwo mwashakanye. Kandi rero iyo bigenze gutyo, muranavuguruzanya imbere yabo. Mufatire hamwe gahunda yo kwakira abashyitsi mu rugo, kandi nibaza mutange ubuhamya bw'urukundo. Igihe mutameze neza mu rugo, mube muretse kwakira abashyitsi kuko babacishamo ijisho. Mwatanga amakuru y'uko mumeze kandi atari ngombwa. Igihe nta mahoro ufite muri wowe, ntugusanga ntacyo mumarira. Mugabo nawe mugore, mwakire mu rugo rwanyu abo mwumvikanyeho. Imana ikumurikire kandi umugisha wayo uguhoreho urakabaho.